turifuza ko ashaka inzu hanze y'isoko bigacururizwamo abarwayi ukabaganiriza ukabagira inama ukababwira ko imiti bari buyikoreshe bizaba byiza kurushaho mu rwego rwo kunoza umwuga w'ubuvuzi gakondo kandi tukuzi y'impano n'ubuhanga ari kuri kuyitesha agaciro kubera ari budushitingi reba akavumbi k'abahita hano karazamukiramo umuntu nawe yawuguze kubera ko abazi ko ari buri bukore ntabwo abasha kuwuronga biraboneka rwose turanakwemera ariko gerageza ujye hehe hanze y'isoko ugire umunsi mwiza yego perezida yego ukaduhinda kandi tubona ibisabwa utabyujuje twabikubwira ukadutera hejuru y'isura hari yundi bifite ibintu bikurikirana niba wenda uyu munsi nyine tukaba wambaye barirene
kanu sibiye ndanje ko nzabona iri hasi kandi urareba hano hari kuberi hano hari ikintu kimanura imyanda ndabona hari inyama zihacururizwa iri hasi nabireka kubihashira nari imyanda mbese niyo kubyava kugutangura kugira ngo bitakubonana ko mbona n'ubundi se bisa nk'ibyabuze nibi urabona ko uko ukomeye nibi urabona ko ibi ni umwanda ibereza iki iki kintu urabona ko byabuze ari ubuze twe tuvanaho ibintu byo hejuru tuvanaho ibintu byo hejuru kandi ibindi byarabona iri hasi mama I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Yewe bistoke reba hana makashi pawa uri mu miriro uri mu muri ibi mama. Ubone se ubuyari baruje wari baruje mama ari baruje se rwose ntiza kuba hano sinzira kabiri ariko niba rukuye ariko ibi byose nyaboneka nabwo ariko mu nyugire n'abantu umuti warawurunda uratwikira bigahubuta aha se urabona hano hari cyaboze urabona hano hari cyaboze byarahubuse duwe ntirako byaboze urabona bivuze Ibi ni ibiki? Ni amavuta y'intare. Ariko se intare zaba zicirwa he? Ntabwo tubizi tukayarangura n'abanyazanye kuko tuba tuyazi tukayarangura. Ubu se si ukubabeshya? Oya, turabuza abantu. Ubona amavuta y'intare. Ko nzi ko intare ikarishye? Ibi ni ibintu by'ingurube wabeshyeje. Ubona ko impombi baruguririya mu nkweto kandi zana n'amabyini biki byose n'inyana iyo y'imyanda yose bigomba kwiza none se uducecetse twese ugacecetse yavura byaza byazagenda ibi ni nko kwirenge ntaka nagiye no kwirengera rwose ntakigiye ahubwo gusa ikindi cyakabiri cy'inyana
Ariko rwose mushake ubiye mwaza bafata. Ariko rwose mushake ubiye mwaza bafata.